hanagura amarira yose twaririye hano ku isi. Abana b'Imana tuzataha twigendere dusize imiruho y'aha mu isi. Umwami wacu azaduhanagura amarira yose twaririye hano ku isi. Abazanesha bazagerayo, abakiranuka bazagerayo, abihangana bazagerayo, abakijijwe bazagerayo. Tuzaririmba, tuzanezerwa nitugera mu ijuru kwa Data. Tuzishima nitubona umwami watwitangiye twese. Tuzahoberana nawe maze dushirane urukumbuzi rwose. Haleluya. Tuzahoberana nawe maze dushirane urukumbuzi rwose. Haleluya. Kuko hari igihe bizarangira. Agahinda n'intambara byose hari igihe bizarangira. Ibyifuzo n'amarira byose hari igihe bizarangira. Amaganya no gupfusha byose hari igihe bizarangira. Bera b'Imana turabifuriza kuzataha mu ijuru kwa Data. Bera b'Imana turabifuriza kuzataha mu ijuru kwa Data. Bakristo mwihangane muri byose kuko hari igihe bizarangira. Agahinda n'intambara byose hari igihe bizarangira. Ibyifuzo n'amarira byose hari igihe bizarangira. Amaganya no gupfusha byose hari igihe bizarangira. Bera b'Imana turabifuriza kuzataha mu ijuru kwa Data. Bera b'Imana turabifuriza kuzataha mu ijuru kwa Data. Abazanesha bazagerayo, abakiranuka bazagerayo, abihangana bazagerayo, abakijijwe bazagerayo. Tuzaririmba, tuzanezerwa nitugera mu ijuru kwa Data. Tuzishima nitubona umwami watwitangiye twese. Tuzahoberana nawe maze dushirane urukumbuzi rwose. Haleluya. Tuzahoberana nawe maze dushirane urukumbuzi rwose. Haleluya. Tuzaririmba, tuzanezerwa nitugera mu ijuru kwa Data. Tuzishima nitubona umwami watwitangiye twese. Tuzahoberana nawe maze dushirane urukumbuzi rwose. Haleluya. Tuzahoberana nawe maze dushirane urukumbuzi rwose.
iminsi yanjye mwami ni wowe uyizi nsigaje ku isi urugendo umwana w'umuntu ni rugufi cyane mu buzima ariko ho muri byo se nshinganishije ubugingo bwanjye zamamaza inkuru nziza y'agakiza kanjye nuko najya kadushima Imana itugejeje aha ntabwo byari byoroshye nabyo habaye ibintu bikomeye cyane byatumye tugera hano aya masaha Uwiteka Nyiringabo turagushimye tuguhaye icyubahiro uragikwiriye nyakubahwa Imana wabayeho kandi uzabaho kandi uzahoraho ibihe byose turagushimiye ko wagize neza warinze ubugingo bw'abari aha ngaha bakaba bakiriho ntacyo batanze ntacyo baguhaye nta nubwo bakiranutse nta nubwo dukiranutse kurusha abarimo batambuka mwana ariko Mana nibuka igihe kimwe ndwaje umwana urambwira ngo Leya arasinziriye yewe ngira ngo arakize urambwira ngo arakize narizi ngo arakize nyagukira ngiye kubona Leya yakize ariko ikintu cyantangaje nuko bwakeye Leya ava mu mubiri mwami rero urupfu rw'umukiranutsi ntabwo rubara nko gupfa ahubwo rubara nko gusinzira ndagushimye ko uyu mubyeyi yabayeho imyaka ye yose amaze ari muzima igihe imirimo yakoze mwami abana yareze abavandimwe yabanye nabo inshuti yaturanye nazo ibyo yakoze byose imirimo ye mwami yakoze muri iyi si reka imuherekeze Uwiteka Nyiringabo Imana turagushimye ko wagize neza wamubereye Imana kubera ubwoko ikindi ngushimiye nuko atigeze aba ingumba ndagushimye ko yamuhaye abana wamurindiye abana kugeza uno munsi icyubahiro kibi cyawe ndagushimiye ko umurindira umuryango ungana gutya ndagushimiye ko asize inshuti agasiga abavandimwe bazabana n'abana be bagaturana nabo Mana uhabwe icyubahiro ushyirwe hejuru uheretse ubwoko bwawe buteraniye aha Mana abantu bararira kubera umubabaro wo gukurwaho mwene se wa data umubyeyi wabo Mana inshuti yawe ariko Uwiteka ndagusabye niwe usana imitima ikomeretse niwe wakomora Mana ibikomere biri mu mitima y'ubwoko bwawe niwe waturisha imitima yacu Mana uyu mugoroba tukumva tunejejwe n'ibirori n'ubukwe bw'uyu muja wawe bwa nyuma kuko mu isi dufite ubukwe butatu dufite ubukwe bwo kuvuka tukagira ubukwe bwo gushyingirwa tugashigira ubukwe bwo kuva mu mubiri Uwiteka Nyiringabo udufashe utureme umutima udukomeze ukomeze abana ukomeze umuryango we ukomeze abaturanyi ukomeze inshuti Mana dutane nawe umwitangiriro kandi ukaba n'iherezo urakoze mushumba mwiza iri joro uturinde urinde abari mu mayira barimo baza n'abazaza ejo Mana ukomeze udutandeho amababa yawe uduhagarareho turi mu cyorezo cyateye isi cya korona mwami turakwinginze udutandeho amababa yawe ubane natwe rero nk'Imana turagushimye turaguhimbaje ko tugiye imbere ukatugeza hano amahoro nta mpanuka ibaye mwami ukomeze ubane natwe muri byose tubisabye twizeye ko byose bishobokera bizera mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen Imana iramugisha zamamaza inkuru nziza y'agakiza kanjye nuko najya mu mukungugu nzi ko nzongera kubaho ukiri umuntu wese ukiri muzima
Imana imuha kutaba ingumba, abyara umuryango, arera abana yabyaye, arera ba bene wabo, arera ba rubanda, arashoje neza nta bandi. Uyu munsi rero kuba abasize imiryango ingana itya ni ibyishimo kuruta ko hagira umuntu runaka waba agiye nibura abantu bavuga ngo arihuse n'abasaza kubera yavuze iryo jambo ariko yari ababaye, ariko numva ni ijambo koko ryumvikana. aho kugira ngo rero abana abuze Imana itugiriye neza, umuntu agihumeka ntaze ejo uko bucyanye agaherekeza umubyeyi we nk'uyu. Ni igitangaza, mu yandi magambo nubwo tubabaye ni umugisha. Ejo naganiraga n'umuntu ndababwira ngo ariko abantu bafite imitima ikomeye y'ubuhano barishima. Iyo bapfuye apfusha igiti cye ntawe uvuga ati yababa. Ariko ejo nagumye ntekereza kuri Ndenderi, nguma ntekereza ndavuga ngo nkanjye nabasha kuvuga iki? Umubyeyi wanjye, inshuti yanjye. Umuntu kukubyinirira uri umuntu w'umugabo ukazarinda uko umusizi akakubyinirira ukumva uraruhutse, n'ibibazo wari ufite ukumva birashize. Ni ibintu ushobora gusanga mu babyeyi bakeya. Nagiraga ngo rero aka kanya tugakoreshe kandi neza, twakira abantu bavuge. Saa 4 saa 5 turaba dushoje. Wagiye kwirwa asabwa ko twumvikana kugira ngo bagezeho gahunda y'iri joro. Mu by'ukuri ni icyifuzo twagize kandi birumvikana kugira ngo umubyeyi wacu tumuzane aha ngaha turare hano tumufite. Gahunda zose zo kuvuga amateka ye bikorwe ari hano yaharaye. Iri joro rero nicyo ribuze. Hariya Kigali twari tuhabaze hafi icyumweru, abantu bavuga amateka ye, abana, abuzukuru. Urumva byatwaye iminsi ine yose, imyaka 5 yose turi hariya kuva ku wa gatanu. Ariko mbere na mbere ndabanza kubashimira kuba mwashoboye kuza hano mu rugo rwe. Abenshi ni abaturanyi, hari n'abandi baturutse hirya. Ni ishimwe rikomeye cyane, ryiza cyane, mwakoze. Rero mu by'ukuri ibi bihe ntabwo byoroshye, usibye ibyo gupfusha cyangwa se kuba tutagifite umubyeyi wacu. Ariko hari n'igihe ni ibihe bikomeye by'iki cyorezo cyateye cya COVID. Ni ingorane ikomeye cyane ku isi no mu gihugu cyacu. Birasaba iki rero? Birasaba kwitonda, kwicara neza. Ndavuga kwicara neza ni uguhana imyanya, intera. Amabwiriza aravuga yuko abantu 50 nibo bakwiriye kuba bitabiriye imihango. Bitabiriye uyu muhango abantu 50.
niko amabwiriza avuga. Ubu ngubu ibintu by'amako byahagaze. Amabwiriza aravuga yuko kuva sabaho gahunda yo gufungura. Hari abaje kare, amasaha aragiye, abantu bafungure, noneho gahunda zindi zikurikira. Master of Ceremony ushinzwe gahunda waragenda bagezaho ikintu ku kindi. Ariko abantu hano baraza kuvuga, ushaka afata ijambo avuge, ntabwo turubuze kumubuza. Mu gitondo guhera saa 4 aho rwose turaza gutoranya abantu bake cyane, kandi aba bantu buri muntu akadahagararira itsinda cyangwa se uyu mwanya tuwukoreshe, kuko ejo mwabyumvise ko hazavuga abantu 7 nabo bagakoresha iminota 10. Burya baguhaye iminota 10 aho ntangiriye kuvuga mpagaze hano yashize. Nagiraga ngo rero abantu, uyu mwanya niwo mwiza kugira ngo ushobore kuvuga ijambo mu magambo magufi, hanyuma tukajya mu speeches zisanzwe z'abavandimwe bari aha. Amafoto meza agaragara neza. Reka mbaze mbibwire. Amazina ni Mutagomwa Gerard. Uyu mumama cyangwa umukecuru tugiye turi mu gihe cye cyo kumuherekeza, namumenye muri 2018. Umukobwa we Pastor ikuze kumwita mama. Pastor agarara aba bantu mbabwire, umugabo we niwe yabanje kuba inshuti yanjye. Nagiye kuza mu Rwanda nahaje 2015 nibwo naje mu Rwanda, nutse Kampala kubwo umurimo w'Imana. Ndakana ariko Yesu yagaragariraga muri iki. Uyu munsi ikintu mbasaba cyangwa muri iri joro ikintu mbasaba, reka hari umuntu wabivuzeho turi hariya mu nzu ngo umuntu afite ibirori 3. Icya mbere ni ukuvuka, icya kabiri ni ugushaka, icya gatatu ni ugupfa. Uzi impamvu abantu bakunda cyane ibirori 2, kuvuka no gushaka? Nuko ibyo bitwongeraho ni inyungu. Ubu uri umugabo we, ubu uri umusore, kabona umukobwa mugakora ubukwe, mubaye bangahe? 2. Wavuka abari 2 bakaba 3. Iyo niyo ndecya y'umuntu. Umuntu arashaka kumuha, ntabwo ashaka kumukuraho. Agende kanongere mbise gureho, niwumva mvuze ikinyarwanda gikomeye cyane umubwire nyoroshye, ayo ni amateka. Sibyo? Ayo ni amateka. Niwumva mvuze ikinyarwanda gikomeye umbwire nyoroshye. Rero abantu bakunze kuvuga ngo mu gihe nk'iki kuvuga ijambo ry'Imana biba ari ibintu bikomeye, ariko njyewe ndavuga ngo biba ari ibintu byoroshye, kuko ububwira abantu hari n'ikigaragara ko umunsi umwe nawe cyangwa jye tuzaba turi hariya nk'uriya uhari. Ariko ikibazo kirabaza, uriya amateka bamuvuzeho ndayashyigikira 100%, kuko iminsi mike maze duhuye namenye ko afite Imana nzima, afite kagakiza kadafunguye. Uvuza amini, Imana iguhe umugisha, n'ubundi Imana iguhe umugisha. Ikindi reka mbabwire, uriya mami aryamye hariya, iyo abari umusirikare mu Cyongereza hari uwo bita Geno. Uriya ni Geno, mu Gifaransa ni major, cyangwa mu Kinyarwanda cyangwa ni major. Abasirikare kibaneza murakizi,
iyo umusirikare yabuze mugenzi we bakurayo imbunda. Birakomeye kubona umusirikare arira kubera ko mugenzi we yapfuye. Barasa bakurayo za mbunda na bya bisasu binini. N'isi ikamenya yuko hari icyabaye. Rero uriya nawe ni umusirikare, nubwo tutamubonaga yambaye imyenda ya yindi y'amadowadowa. Rero uyu munsi reka hari yumve tuvuza impundu, yumve duhimbaza Imana ye, yumve tuvuga ngo yarakoze. Nongera kubarema imitima cyangwa kugurema umutima, rekeraho kurira nubwo ari ngombwa. Ntubyumve ko ngushinjagurira pana. Nibuka umunsi umwe muri 2018 nabuze umuntu nakundaga cyane. Ni umukecuru bijyana mama. Amaze kugenda uriya mami madamu Gakuba yarahari, bambwiye mu gitondo ko yapfuye. Numvise nsa nk'uwo bafashe icyuma batema, manuka gahoro yambaza ngo nibite, ngo umuntu nkunda cyane yagiye. Ariko ikintu nasabye Imana nayibwe ngo Imana nkomeza kandi imbaraga ku rupfu rwa kaka mbewe ikintu mvuga. Nege imodoka mva hano mu Rwanda njya Uganda, ariko icyantangaje maze kugerayo sinarize. Ntiyagera ngo Pastor Gerard arahageze aza bwiza. Birakomeye kuguhamagara ngo ubwirize imbere y'umukuru y'inshuti yawe ariko aryamye hari. Ndashimira Imana ko yamaye agakiza kandi imindura umusirikare ku ruhande rwa Yesu. Bantu banyumviriza, ndabasaba mukomere kandi n'umunsi w'ejo mukomere. Hari abakristo babiri twari dufite ya Kampala, bose bari abazungu. Ariko umugabo akajya abwira umugore we ngo madamu nimfukarira nzarakara, ngo nzarira, ngo nurira uzambabaza. Umunsi umwe umugabo arapfa, ariko abantu bose bariraga. Wa muzungukazi yarambwiraga murekeraho kurira. Umugabo wanjye yarambwiye ngo nindira azababara. Rero uriya muntu ntiyapfuye ariko yaruhutse. Uriya muntu ntiyapfuye yakoze iki? Yasinziriye. Umuntu yemeye Yesu Kristo ntabwo apfa ariko ahindura ubuzima. Sema amina. Haleluya. Umuntu yapfuye ayiwe, iyo umuntu yemeye Yesu Kristo ntabwo apfa ariko ahindura ubuzima. Ikintu bita gupfa ni ukuva muri ubu buzima, ni ukuva muri iki kizu ukajya muri Gehinomu, ariko iriya ntabwo ajya muri Gehinomu. Rero ntabwo dufite kurira nk'abadafite ibyiringiro ngo ahagiye ni heza. Umunsi umwe hari ikintu cyanejeje, ni ibintu bibiri byabayeho. Bamwe bakunze kuvuga amateka y'ijuru, abandi bakabita ubutekamutwe. Erega iyo uvuze ibintu birenze ubwenge bw'abantu ujye umenya ngo bazakwita umutekamutwe. Amen. Hari iminsi ibiri yanejeje umutima wanjye. Iyo minsi ibiri nasuyeho aho nzajya mvuye muri uyu mubiri. Hari abategereje kujya kwa Yesu bamaze gupfa. Pana, iyo uri inshuti ya Yesu ukajyana na Yesu arabanza akakujyanaho akwereka Yesu. Ngeze mu ijuru nasanze ibyishimo bidafite umunzani ushobora kubipima. Nshuti nyeka mbabwire, ijuru rirahari, ubishaka rikorerere. Mubyanga rizaboneka. Umunsi umwe hari abantu babiri ku isi. Umwe bamwitaga umukire, undi bamwita Lazaro. Aba bantu babiri bombi bari bafite imyizerere yabo cyangwa imyemerere yabo itandukanye. Umwe yari akaramata n'Imana, ubundi ari akaramata n'ibintu by'isi. Reka hano matunganye neza kuko iyo mbwiriza mba ndi sensitive, kuko hari abantu hari ukuntu bashobora kukumva nabi. Simvuze ngo kuba akaramata n'iby'isi ni ikosa, apana, kuko iyo wazi iby'isi utukisha Imana kuri isi. Iyo mvuze ibyiza simvuga ibyaha.
ibi ni iby'isi, amafaranga ni ay'isi, inka ni iz'isi, amazu ni ay'isi. Ariko iyo wabyanze utukisha Imana, nta n'umwe wakurikira Imana yawe. Iyo ndi mukubwiriza nyereka abantu ibintu bibiri: baneza mu mubiri, ube neza mu mwuka. Baneza hano, ube neza. Lazaro rero ayoboka Imana, umukire ngo umunsi umwe bose barapfa. Lazaro apfuye ngo ajya mu gituza cyande cya Aburahamu. Umukire apfuye baramu ngo ari ikuzimu, cyangwa ari hariya aho bashyira batazi Yesu, ngo azamura amaso hejuru areba Lazaro aryama mu gituza cya Aburahamu, aravuga ngo sogokuru Aburahamu, reka mbabwire ikindi kintu namenye. Muraba ko muri aka kanya abantu tubabwira Yesu, tubabwira Imana, bakiyumva nkaho batayizi, ariko iyo ugeze mu ijuru ntawe ukubwira Imana. Iyo ugeze mu ijuru ntawe ukubwira amahoro. Iyo ugeze mu ijuru buri kintu cyose urakireba ukakimenya. Reka mbabwire ibyaba byambayeho maze kugera mu ijuru, buri kintu narakirebaga nkakimenya, ntakeneye ubusobanuzi. Mpita nemera ijambo bivuga ngo umubiri uzasubira mu ki? Ngo n'umwuka usubire kuba ukoze iki? Mutagwa Mwageradi, umuhungu wa Rwamayombo wa Nyagahungu, umujambo ku mutwe no ese ari nayo makosa. Hari umurokore umwe nasanze ngo yamaze kwakira agakiza, ntabwo akiri umuhungu wa kanaka. Icyo ni ikinyoma cyambaye n'ubusa. Ngo Yesu amaze kuza bavuga ibise, nawe iyo utavuze aho ukomoka wapi? Yesu yakubyaye mu mwuka, ariko hari uwakubyaye mu mubiri. Hari n'abandi bamara kwakira agakiza, ababyeyi babo bakabasiga mu cyaro, ntabwo bashaka kumenya, ntibagara kumanya. Ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo urangunduka mu mubyeyi wawe. Amen. Ngo Lazaro arataka ngo akora iki? Ajye hariya. Urayima aramubwira ngo wapi? Ntibishoboka. Nayimira umukire. Umurongo tuwusoma ufite Bibiliya. Mu butaka n'umukungugu ugasubira mu butaka uko wahoze, n'umwuka ugasubira ku Mana yawutanze. Urakoze Imana igumugisha. Bayibuze ngo ari byiza gusoma ibintu byinshi cyane abantu babyibagirwa. Bose ibintu bibiri wabyibagirwa ko ngo n'umukungugu ugasubira mu butaka. Ageze mu dufashanye, sibyo? N'umukungugu ugasubira n'umuntu ugasubira. Niyo mpamvu nababwiye ngo maze kugera mu ijuru ntabwo nari nyereye umusobanuzi, kuko nari nsubiye aho naturutse. Ariko reka bakumbuze ijuru inshuti zanjye. Twari dutuye Uganda, ngiye gutangira kumenya ngo hari igihugu bita u Rwanda, kukimenya neza hari muri 94, muri 1994 nibwo namenye ngo hari igihugu bita u Rwanda. Nkajya dushaka kumenya icyo gihugu kimeze kitaho nkomoka. Ariko umunsi umwe ije mu Rwanda, numvaga data ambwira ngo aho dukomoka ni Bugesera. Umunsi umwe nahagaze hariya, numvise nishimye, ariko nibyo kuri iyi si. Kumva gusa ngo n'umunyabugesera nahageze, numva yo hariya Maranyundo, numva abantu iyo umuntu yumvise amateka ayumva ariko hari amateka y'ijuru nshuti yanjye. Hari amateka y'ijuru nshuti zanjye. Turashimira Imana yaduhaye uriya mumama kugeza kuzuza imyaka 80 cyangwa 80. 80 na irarenze 80 niba ni pastor ni 80 n'ingari nine. Twakabaye tuvuze ibundu 80 n'ine. Ikintu gikomeye. Yarafite abuzukuru cyangwa n'abuzukuruza. Kaka yapfuye afite 120. Ayiwe. Nubwo umuntu yamara imyaka 1000 asubira
aho yavuye hejuru asubira iwabo. iyi si yabaye ikindi kintu cya gihe Adamu na Kawa bacumura yaranduye. Reka mbabwire ikibazo cya mbere cyateye isi. Wa munsi Adamu na Kawa bagomeye Imana bagakora icyo yabahuje gukora, Eva. Adamu na Eva. Ikindi cya kabiri, wa munsi Kayini yishe murumuna we Abeli, isi ikomeza gusharira. Imana yumva irababaye, iravuga ngo abantu nibakomeza kugeza imyaka 100, imyaka 1000 bazaba abandi. Iravuga ngo reka ngabanye imyaka mbahe 120. Ubwo ndashima Imana kaka yarayujuje 120, nanjye sinzapfa vuba. Murabyumva? Kuko benshi ntabwo barakizwa. Ubwo se ndajye hariya ndakuwa mbinguni milele na milele, nzaba ibihe byose. Aha, hari umufana numvise ngo ni nkanjye. Amina. Mumviriza aya magambo yashaka gusoza. Ijambo y'Imana avuze ngo umukungugu uzasubira, ngo n'umwuka usubire. Ijambo y'Imana avuga ngo Imana imaze kureba byose mu itangiriro, ngo imaze kureba byose iravuga ngo reka mbiremere umuyobozi. Irema umuyobozi. Wowe Imana yakuremye kuyobora, yakuremye ngo ube umutwe, yakuremye ngo ube umuntu udasanzwe, yakuremye ngo ugaragaze icyubahiro cyayo kuri iyi si, yakuremye ngo uyibere ambasada. Ariko uri ambasada asate. Hariya na Mugongo, hariya Mbagaturika, hari ibintu byababazaga. Abantu bageraga hariya bakanywa inzoga, bakarya ingurube, bagahinduka ikindi kintu. Ugasanga abanyamakuru mu gitondo bafotoye abantu kandi bashyiraho n'ibihugu byabo baturutsemo, abambaye ubusa, abakoze ibizira. Mbese ukumva igihugu cyawo gikozwe n'isoni kubera amafoto. Abanyamakuru bakoze iki? Ese uzi neza kuri iyi si ko hari abanyamakuru bagufotora ba mu ijuru? Icyo urakizi? Hari abanyamakuru bagufotora mu ijuru. Buri uko ukoze neza Yesu aravuga ngo niwe napfiriye. Wabikora nabi akagira gute? Ngo Yesu adupfiriye, ibyaha bimwambaye, Imana ihindura amaso. Jishima gifatisi. Imana ikugaho iki? Mukuru wanjye umunsi umwe yarasinze, arimo kugenda na bagenzi be, agwa muri cya ruhurura mu mufurege. Aguye muri ruhurura, bagenzi baravuga ngo dukomeze. Ngo he mu rugo, ngo gende mu rugo, ngo ndaryamye. Ari muri ruhurura ariko ngo ari mu rugo. Ishiyo rakina na Satani. Umugabo araryama muri ruhurura ahita mu rugo. Bagenzi be kubera ko babyumvaga kimwe barakomeza bamusiga muri ruhurura ngo ari mu rugo. Umunsi wa kabiri aza yasinze, ageze ku muryango arakomanga saa 8, nanga kumukingurira. Ariko umutima uravuga ngo uriya n'umwana wa data na amaraso. Ndakingura za turyama ku buriri bumwe kandi ari inzoga zimugeze hano genda umurokore. Reka mbabwire, kurokoka cyangwa gukizwa ntibivuga ngo utakaze abantu bawe. Ariko ndashimana ko uyu ngubu ni umushumba afite amatorero. Amen. Murandeba jewe ntabwo ndi buvuge wowe, ariko nzanivugeho. Umunsi umwe iyi nzu izasubira aho yavuye. Iyi nzu mureba izasubira aho yavuye. N'iki ngiki mwumva kirimo kuvuga kizasubira aho cyavuye. Ariko reka maze kizasubira kijyangize ihe nkuru, imitima yacu yongere isubire ku Mana. Mugana umwe yaravuze ngo naye pastor Katonda gyali Katonda gyali asula ku nyumba zani. Ariko urumva iryo jambo ngo pastor Imana ibayo ngwi irara ku nzu zani. Ubibaza ni umugabo mukuru afite umugore, afite abana, afite n'abuzukuru, ariko arabaza ngo Imana ibayo ngwi ese irara ku nzu zande.
mbese n'imana irakodesha. Ariko urumva abantu aho tugeze, turabaza ngo imana iranakunzuza nde? Iyo aremye isi n'ijuru ikuha umwuka wo guhumeka, yakuremye nk'umuntu, ushobora kuva hano ukajya muri Amerika utayobye. Ntiyakuremye nk'inyamaswa, yakuremye guhitamo, yaguhaye ibirenze ibindi byose. Uyu munsi nka yawe iyo yonye bafunga wowe, icyo urakizi? Imana niyo yayihaye guhitamo. Amahitamo yayo ni wowe. Yes. Iracumura bakagufunga, imbwa yawe iracumura bakagufunga. Ariko wowe Imana yaguhaye guhitamo. Iri joro ndagusaba uhitemo neza. Mama hari ari mu byishimo, bamareka bamukoze iki hajya bita kumusagara, bamuzengurutse, bamwakiriye mu ijuru. Hari impundu mu ijuru. Abarokore ba Uganda babikora neza. Igihe nk'iki music guhimbaza, mbese biba ari ibirori. Aho umuntu ziratangwa. Wakigamba kuko bazi neza ngo mugenzi wabo yatsinze. Ese bagenzi we, iyi si kwisharira, iyi si kubabaza umuntu. Umwana yavutse ngo uyu mwana wanjye zamwigisha, ukabona uramwigishije ararangije ngo si umukobwa wanjye azanzanira umukwe, yamuzana ngo ese azabyara akana. Mbese isi ni ibibazo, isi ni ibibazo. Iyo utabarutse kandi ugatabaruka neza, iyo usubiye mu ijuru ugasubirayo neza, uba sinzi ko ntabivuga. Iyo tugeze mu kanya nk'aka tuba twibuka kandi twitegura kugira ngo natwe nitugera mu gihe nk'iki tuzakigeremo duteguye ubuzima bwacu. Urupfu ntiruzadutungure Mana, ariko buri kanya duhore twiteguye. Nitugera imbere yawe, ntituzagera imbere kubera urubanza, ariko tuzi imbere yawe utubwira ngo warakoze mukobwa wanjye, warakoze muhungu wanjye, kuko ntabwo mbere ikigwari. Mana, uturinde kuba ikigwari imbere yawe, uturinde gutukisha izina ryawe. Nubwo isikurura ubwoko bwawe, nubwo isikurura abantu bawe, waremye mu ishusho ryawe, watanze umwana w'ikinege ngo apfe twebwe tube bazima. Turagushimye kubera ko umukecuru yakurikije ijambo ryawe, uzi neza ko yashoje neza, natwe turizera ko tuzasoza neza. Buri muntu wese yumvise iri jambo Mwami, bifite aho rikoze ku mutima we, ahisemo kuguha ubuzima bwe. Reka Mana umwakire kandi ugendane nawe nk'uko wagendanye na mama, nk'uko wagendanye n'uyu mukecuru, mu izina rya Yesu Kristo. Mana, nongeye kwereka ijoro ryose, mweretse imitima y'aba bantu n'abazaza ejo Mwami. Reka udukomeze mu izina rya Yesu Kristo. Imitima yacu Mwami tuyishyize amaboko yawe, uyihumurize Mwami w'abami, ushyire ibyiringiro muri twebwe, ushyire imbaraga muri twebwe Mwami. Utwereke ko mama ahagiye ni heza mu izina rya Yesu Kristo, kuko mu gihe cyo kubura umuntu hari abahitamo nabi, Mwami, ariko ntihabeho umuntu umwe uhitamo nabi mu izina rya Yesu. Reka buri muntu Mwami iri joro umuganirize, reka buri muntu iri joro Mwami umukize icyo gikomere kiri ku mutima we. Amenye ngo nubwo umukecuru yagiye, nawe azagenda, n'abandi bazagenda, kuko iyi si ntabwo tuzayibaho iteka, ariko dufite aho tuzasubira, aho twaturutse Mwami. Reka Mwami buri muntu wese ategereze cyajya asubira aho yaturutse, ahakorere, kuko nta n'umwe ujyana ibyo atakoreye, ariko buri muntu arabikorera. Agakiza turagakorera. Reka udufashe Mwami w'abana, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Baje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Amen. Mfite amazina nk'ay'Imana. Rya data na mama wera yitwaga Nyirabyano, ariko nta bandi barizi. Kuva Uganda nta n'urizi. Ninjye nkitwa Drosera,
mbatijwe narabaye umurokore mu mwaka wa 80 mu kwezi kwa kane. Imana iransanga nsanga mwese aho muzi twari turi. Yesu nawe arahamenya buriya hahandi mu mashyamba yo kure, aho abawe bakujyana badushyingiraga bakagushyirayo, yazatekereza kuza kugusura bakavuga ariko se Mana tuzagerayo gute? Nta modoka, nta piki, umuntu akazabitekereza akazahaguruka akazagenda bukamwiriraho, ariko Yesu yarahamenye. Ndashima Imana ko Yesu yamenye aho nari ntuye. Yesu nashimye, yarahamenye hahandi ho twari turi mu byihendero tutareba reka. Haleluya. Umunsi nkizwa twakijijwe mu rugo rwacu, hari habanje muramu wanjye niwe watubwirije ubutumwa. Yaragiye baravuga ngo yaba agiye kuba ikirara, ageze ahura na Yesu araza atubwiriza ubutumwa. Yesu ashimwe. Dukijijwe baravuga bati kwa kanaka barasaze, mabukwe yari nawe yarayakijijwe ngo arasara, abana be barasara, umukazana arasara, bihinduka gutyo nyine tubibira. Ariko Yesu yaradusanze. Ndashima Yesu kuva uwo munsi kugeza uyu munsi ko ntigeze ndeka Yesu. Ndabimushimiye. Irindi zina ngira nitwa Narongo, umugabo wanjye yitwaga kuba Joseph. Imana yaduhaye agakiza muri icyo gihe twese kugeza uno munsi. Dukoreye Imana kuva Uganda kugeza ino, Imana yabanye natwe. Shimye Imana bwa mwene data Pastor Nyamwiza, Pastor Gerard, Imana ibahe umugisha. Bariya njye mbita nk'abana banjye, twarabanye, bambera inkoramutima, bambera inshuti, na Pastor witabye Imana, Pastor Cedric. Bari abacu bo mu nda. Hariho ukuvuga ngo abantu ni inshuti, ariko bari abavandimwe, bari abana bacu. Imana yo mu ijuru rero ibahe umugisha. Ndavuga ngo Pastor Gakuba yavuze ngo mbabwire ngo mwihangane. Ngo wihangane Pastor, mwihangane n'umuryango wawe wose, mwihangane mukomere. Wari mu kazi wakora ibintu nk'ibya Pawulo yavuze. Twageze muri iki gihugu avuga ubutumwa, yubaka n'itorero, dufite itorero rinini, ariko kenshi tuba duhari n'uriya mukozi w'Imana Gerard. Abagiye kuboha amahema, afite akazi ka leta akora, ntabwo yabashije kubana natwe, ariko yavuze ngo mwihangane kandi mukomere. Icyo nzi cyo ni uko abamenye Yesu wa mugani Pastor yavugaga tuzi aho tujya, turahazi. Nahoze mbabwira ngo turi muri basi turimo turagenda. Njya nigisha mu itorero nkababwira nti rero bakundwa, turi mu rugendo, turimo turagenda. Turimo turagenda. Wowe niba ugenda wagera aho ngaho ukagira utyo ugatana ukava mu rugendo gutya, biragukerereza nyine, ariko ntugahangayike ngo kana karagiye. Iyo agiye abagiye nyine, abandi bagakomeza. Tugenda tuvamo, abandi binjira muri basi, twinjira, abandi basohoka, abandi binjira, gutyo uzageza igihe isi izarangirira. Twigisha abantu tukababwira ngo hari imperuka y'abantu bose izaba, ariko akanya itaraba hari imperuka y'umuntu ku giti cye. Mugafata inzira mukagenda muri mu modoka, hakaba aksida, wajya kubona ukabona mu bantu 30 na bangahe, wajya kubona ukabona hapfuyemo umuntu umwe wenyine. Imperuka ye yageze. Ariko hari igihe imperuka izaza y'abantu bose ikatuzingira rimwe. Hariho n'abazajyanwa badapfuye. Amen.
ngo Yesu naboneka mu bicu gutya ngo bizaba nko guhumbya akanya gato nk'ako guhumbya twambura uyu mubiri twambara ubundi tujye gusanganira Yesu. Ariko ikintu kinezeza cyane kinezeza umutima wanjye nuko abangaba babanje gusinzira. Aje kano kanya abari mu bituro baryamanye kwizera nibo bazakanguka mbere bakamujya kumusanganira twebwe tutaramubona. Haleluya, Yesu ashimwe. Binezeza umutima wanjye, biranezeza. Iyo tuvuga Imana twabonye. Nigeze gupfusha umwana ndarira ndababara, abana b'Imana bakaza, yari umusore, ab'inyuma simbavuga abo bari batoya. Ariko mu mwaka wa 2002 napfushije umwana wanjye yaguye Kongo, ari umusirikare arapfa. Baza kubimbwira, biba byaranaragiye hashize n'igihe, baza kubitubwira. Tujya mu rumbe rw'ubusa, nta mupfu ntaki, tubibamo nyine turaruha turabirangiza. Ariko bamaze kubimbwira numvise kubyakira bitoroshye. Nari mupfushije mu nda yanjye, ari umwana wa 7 wari upfuye. Abandi bari bato ariko nananiwe kubyakira, ndasara. Ntabwo nariraga, nakoraga njya gusa nkaza nkababwira tugende tujye kureba Moses, tujye kumureba. Ndi muri ayo ngayo, noneho baza kumwicaza nkicara, ariko nta bwenge mfite. Kera aho nzagarurira ubwenge, abana b'Imana bakaza kutureba, bakaririmba nkaririmba, bagasenga nanjye ngahumiriza, ariko sinarinzi ibyo bakora. Urumva nari nabuze ubwenge. Ariko ngaruye ubwenge, mbaza Imana, ndayibaza ngo Mana, wandemeye umubabaro, ushaka ko nzakwizerera mu mubabaro gusa? Ndayibwira umwana wanjye ntabwo ari kajorite ngo njye kumusura i Kanombe. Umwana wanjye ntabwo wazanye intumbi nibura ngo abavandimwe baze tumushyingure. Umwana wanjye ntabwo yagarutse hano ngo nibura ngo tuvuze impundu tuvuge ngo nibura yatashye amahoro. None se ubu nagushima iki? Nakubwira numva sinshima singaya, nta na kimwe numva gashobora. Imana ibibonye ko naguye, kuva nkijijwe n'uwo munsi naguye. Imana ibibonye, ariko n'umutunzi w'imbabazi. Ntabwo nasinziraga n'umunsi warimo, nagiraga gutya amarira gusa aho ndyamye n'ibigatemba. Se w'umwana nawe yabona byagenze gutyo nawe akarira, rubura gica. Ariko Imana ni inyambabazi. Imana ubwayo nicyo gituma bavuga ngo Imana yaza ikabomora umutima wanyu, ikawutunganya, ikabaha umunezero mukishima. Haleluya, twabonye Imana bagenzi. Yambwira abantu ngo nabonye Imana yanjye ku bwanjye, itari yo nabwirijwe, itari ibyo nasomye muri Bibiliya gusa, yanjye ku bwanjye, yahuye nanjye. Urakoze Imana igumugisha. Urumva, noneho ndyamye ngiye kubona mbona Imana inzanira ibitotsi, ndasinzira. Igihe cyose ntabwo nasinziraga, ndasinzira noneho ubuticura. Nabwiye Imana y'amagambo, iravuga iti reka nze nkize uyu muntu akire, yongera akizwe neza. Noneho ngiye kubona mbona ngo umusore aturuka ku irembo, yambaye neza, yambaye imyenda myiza, aratunguka gutya. Ndirukanka ndamuhobera, ndamubwira baratubwiye gasangwa ko wapfuye, batubwiye ko wapfuye. Arambwira ngo yamame, ngo ntabwo napfuye, ngo ntabwo napfuye, ngo barakubeshye, ngo ni Satani wababeshye. Atyo niko yambwiye, ngo ntabwo napfuye, ni Satani wababeshye. Ndavuga Mana ushimwe, ndamuramutsa, ndamuhobera. Abisi baravuga ngo iyo wahobeye upfuye ngo nawe urapfa.
ariko ntabwo napfuye. Arambwira ati ndiho, ntabwo napfuye. Ubwo muri iryo joro Imana inyereka ibyo ngibyo, ako kanya igenderera muri we w'imyaka 13 ngo abona ngo baterura mushiki we, abasore bashaka kumuterura, ngo arirukanka cyane bahungana na mushiki we, ngo abantu b'abasore baramufata baramwica, ngo abona agiye mu ijuru. Ageze mu ijuru ngo abonayo mukuru we, aramubwira ngo yo ngo Moses ngo twe twarakubuze, ngo nahangaha uba, ngo yego, ngo nahangaha uba, ngo ni nahangaha. Ngo aramujyana amwereka intebe nziza zisa na zahabu, niba mwese hari uwabonye zahabu, ngo zikayangana cyane gutya, ziriho amazina ya buri muntu wese. Ngo noneho aramubwira ati ngwino ngiye kukwereka. Agenda aramwereka ati iyi ntebe, asangaho amazina ya se. Aramubwira ati iyi ntebe ni ya dadi, nawe abonaho amazina ye koko. Aramubwira ngo none se ngo iya mami irihe? Ngo mami ngo ntayo, ngo kereka niyihangana akagarukira Imana, ngo nibwo azayibona. Urabyumvise? Nashatse kubabwira ijuru ko rihari. Nari naguye, nta ntebe nari mfite. Mu gitondo umwana ajya kwiga ka Kigali, agarutse araza, ariko jye nakangutse shima Imana, avuga ngo haleluya, nkangukira hejuru. Umugabo biramucanga, avuga noneho umugore arasaze. Mubwira uko ndose, arambwira ati Imana ihabwe icyubahiro, ati umwana wanjye ari mu ijuru. Umwana avuye ku ishuri atubwira ibyo bintu. Ndavuga ngo Mana icyo nashakaga nicyo. Abana banjye batoye bose bapfuye ndi umurokore, nzabasanga mu ijuru. Nari mbabajwe yuko uyu nguyu yapfuye adakijijwe. None niba ari mu ijuru, Mana icyubahiro ni icyawe. Ndakira mererwa neza, ndakira, ntabwo nongeye guhamba. Imana irankiza. Rero bakundwa, ndabasaba mumenye yuko agakiza ari agakiza. Uwakira Yesu amwakira afite umutima uvuga ngo nakiriye Yesu. Ntabwo ari uguteka mu mutwe, ntabwo ari ugufindafinda. Hari Imana. Iwacu nasanze ngo ari Abagatulika, data yaturutse ahitwa mu Mayaga, kera mu Rwanda aho tutazi, twamenye uyu munsi. Naho sindahagera simpazi, ariko ngo bari abakristo. Nyanzi yo ngiyo no mu Rukari nayo bari abakristo, ariko nasanze baterekera b'abantu, babaga baraguza bakora amarorero. Yesu ashimwe. Ariko Imana nabonye nayibonye nkijijwe. Nimwizera Yesu ntabwo muzapfa, niko pastor yavuze. Nanjye nongeye kubivuga ko ntabwo muzapfa, muzarama. Kuko uriya ntabwo yapfuye yasinziriye, gusa twebwe ikituriza nuko yadukuweho, twatandukanye nawe. Kuko aho yagiye ntabwo we azongera kugaruka, ariko twebwe tuzajyayo. Abagande bafite ijambo ryiza bavuga, nabatingireho, ariko ni igitaramo, urumva nta masaha yayandi. Iyo twigisha njya mbwira abantu, mbwira ba pastor, yemwe nimubona saa sita igeze, Abanyarwanda iyo saa sita igeze barihuta cyane, kuko bajya kurira kuri Rusaniya bose bagahurira, basanga babirangije ubwo bakabwirirwa. Rero nimujye mucunguza uburyo umwete, saa sita nigera mujye mugira vuba. None rero hano turi mu gitaramo. Yesu arambo ngo afude, iryo jambo ririmo ijambo rindi. Mwebwe mwumva ngo afude, mukumva ngo yapfuye, ariko afude ni nk'uko nagira gutya. Uyu mwenda murawubona, ubu urahinduye, ubu urahinduye nyine, ariko noneho nkagira nti wabibonye. Noneho uyu muntu rero bavuga ngo afude aba ahinduye ahantu agiye ahandi.
abaca ku mupaka noneho twese twabonye imipaka. Iyo ugeze hano kuri boda hano ku mupaka hano uraza ugasinyishamo muri ntuza muri pasipoti cyangwa se muri bakongera mu matangazo bakavuga ngo Narongo yitabye Imana ngo ku itariki 2 z'ukwa 10 ngo mu bitaro bya Faisal cyangwa bya CHUK ngo yitabye Imana. Aba yitabye Imana uwo munsi bikagera nk'uyu munsi turireba ikibiri ariko yitabye Imana kakanya hahandi bavuga ngo umwuka ushizemo bakabivuga bati birarangiye bati nimukorakore nimurebe akigendera. Kaka rero ubu yagiye cyagiye ni kwa gatanu nibwo yagiye, izo saha nibwo yagiye, ubwo nibwo yagiye. Naho hano turi ku mubiri. Yesu ashimwe. N'umubabare nk'abadafite ibyiringiro, Imana ibakomeze ibahe umugisha, mureke dutarame, mureke dukore ubukwe bw'uyu mubyeyi yakoreye Imana. Twahoze hariya abantu barira atekereza ngo ariko Dorokasi ko yapfuye abapfakazi b'iyopa bakarira akazuka, Mana watubabariye nibura akazuka nanjye nari mbaye umuntu maze bakabona nibura arazutse kano kanya, nkumva nibyo ntekereza. Bakavuga bati dore imyenda yatuboheye. Yewe Petero nasenga yivuye inyuma, rero Dorokasi yari umudiyakoni ukomeye, niyo mpamvu nyijijwe naritoranyije. Yari akomeye, yitaga ku bashumba, yitaga ku batambyi. Petero yari umutambyi, nicyo gituma yasenze afite imbaraga. Abakoze pastor. Ariko ibyo ari byo byose ndashima Imana yibaza. Uyu mubyeyi n'umubyeyi wanjye, ariko ntabwo ari umubyeyi wankuye mu nda, ni mama wacu. Ndashima Imana yuko yatureze akatugeza aho turahangaha. Ndashima Imana yuko yabanye n'umugabo we, igihe kigeze umugabo arataha. Atashye dusigarana nawe, arakomeza araturera. Mwumvise imyaka ye yagendeyemo, nk'uko Imana ikorera ababyeyi. Imana rero nishimwe. Umugabo we akiriho yari afite izina yitwa abakuru ko bamwitaga. Bari dufite izina tumwita nk'abana be, byo twamutsindaga twamwitaga so. Abari abana, abari bakuru rero bamwitaga Karimijabo, niko yitwaga. Nkashima Imana yarakoze, yaremye abo bantu b'abagabo, abo nzi nk'ababyeyi bacu. Yesu niwe wabanje gutaha, harongera hakurikira abandi bavandimwe nabo barataha, ariko uyu mubyeyi Imana iramurinda baho. Icyo shimira Imana rero, abo babyeyi nta muntu watashye nabi. Ugiye cyageraga yagendaga neza, atanduranyije, ataruhanyije. Imana ibacyura neza. Ibyo mwaba mbishimira Imana. Umubyeyi rero nanone yari afite izina rye, abakuru bamwitaga Kanyiga. Abana natwe tukagira izina tumwita, tukamwita Ndendere. Aba ari abana. Ibyo rero nkabishimira Imana yuko twagize ukuntu tumwita bitandukanye n'ibyo abamushatse. Imana rero nishimwe. Ndendere yatubereye umubyeyi, araturera,
aradukuza arongera arera n'abandi bana batarabe koko yakuye mu nda ye ndambe kandi yarabareze akabarera neza. Ubu yewe uhagaze ahangaha umusaza wanjye aherutse gusaza mu mwaka ushize, yari muramu wa Ndendere uwo nguwo. Ubu nanone ndi mukuru w'aba bahungu bari ahangaha ari abana ba Ndendere. Yamenye uwo musaza aramurinda afatanya nawe barabana kugeza ejo bundi ahagendeye. Ariko Ndendere hagurukaga nk'aya mashaha akajya kumureba uko yiriwe, niyo yabaga yiriwe aho ngaho ugasanga undi aramubwira ngo ariko iri joro bujya he, undi ati menya umutima uba wanze kugira ngo ujye kuryama ntabanje kureba uko wiriwe. Ibyo rero nkabishimira Imana yuko Ndendere yabitekerezaga yabikoraga kwari kwa kundi kumenya abo yari kumwe nabo. Ibyo rero mbishimira Imana. Nanjye giye uvuga mwumvise yuko mvuga abo bahungu yuko ari jye mukuru wabo. Nanjye imyaka ngejeje navutse muri 51, ubwo baze guteranya mwamenya iyo myaka uko ingana. Mwongera kandi ngashimira Imana nanjye yuko yandinze nkaba nyiriho nkaba ngihumeka magaza. Ubwo rero nkabashimira Imana cyane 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 ku bwa Ndendere. Nta nubwo mvuga amagambo menshi. Ndendere imwakire mu bayo, agende neza, Imana imwakire, genda amahoro. Yarandeze gusa ikintu kimwe njya ndibuka kuri Ndendere nuko aturuhiye. Ndendere yaraturuhiye. Yenekeje tukiri Uganda hano Gikota, yaraturuhiye cyane. Ndendere n'uwo muntu waduhingiye, wasangaga mu rugo iso afite ibigega. Yari afite ibigega 2 bijyamo imyaka akayuzuza. Nta n'undi wahingaga cyane uretse Ndendere. Ariko ibyo bigega n'abandi babimaraga uretse abana bamuzaye Kabeza na Nkore. Nitwe twabiryaga tubigashe kuko nani wacuruzaga imyaka. Aratuvunikira pe. Yaratuvunikiye, yaraturwaniriye, yaratureze. Yewe yarandeze mu buryo numva nafite ko nabifuka. Gusa ari ikintu umuntu abareba nk'ubungu akanatekerezaho. Mba ndeba nk'uko tubavuga ibintu bya Ndendere, tuvuga ibyadukoreye, abandi bavuga ibintu bitandukanye, akatabyumva. Ukibaza se ubundi ni iki biba bitumariye, cyangwa se we bimariye iki? Nagabyumva ngo atubwira tumwana banjye mwirakoze kuba mushimiye. Mureke babwira ibi bintu iri jambo. Niba ari ikintu kinezeza umutima w'umubyeyi no kumwibutsa ijambo ry'umuruho mu gihe yakuruhiraga. Ariko iki gihe turimo abantu turasa nkaho duhugiye mu bindi navuga nazi ko bimeze. Abantu bajya bagakora veneseri bagashimira abana ngo umwaka yavukiye akawutangira amafaranga ibintu bitandukanye. Ariko umuntu akibagirwa umubyeyi yamuvunikira ngo avuga ati uyu munsi mwaze umunsi mukuru kumushimira kuko yanduhiye. Akiri hari afite ubwenge, afite ibitekerezo, amureba avuga ati mwana wanjye urakoze kubushimiye, urakoze kuba wibutse ibyo nagukoreye. Uyu munsi twaba tubivuga Ndendere atakiriho. Umuryango iyo wagize abantu bise bivuze ibintu bibiri. Bivuze abantu kuba ari abanyabwenge kandi bikagaragara ko ari abantu b'ubushobozi. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari byiza kuba twinezeza natwe ariko tutibutsa ababyeyi kubanezeza.
ibi biciyeho ndende yaragiye, ariko hari n'abandi bari inyuma ye bakwiye gushimirwa. Hangana ababyeyi benshi baturuhiye mwabantu, baraturuhira gutangira ku gihe cy'ikinyago cyabo, baraturuhira kugeza n'iyi munsi. Turabyara bakaturuhira kandi baranatuvunisha twe natwe baturera, ariko abo ntabwo barashimirwa, ntabwo barakorerwa pate ngo bahamagarwe bavuge bati mwababyeyi mwe turabashimiye, kandi abandi ni abagabo nk'uko bangana. Ko mu by'ukuri ibi ni ibintu bisanzwe, ntabwo uri muri miryango yacu gusa, n'ahandi nuko bimeze. Imana rero mu by'ukuri ndende waragiye, nta kundi kuntu abantu babikora, ariko mumenye ko agiye tusiganye ideni ryo kutamushimira. Icyo gihe ndaturuhira mu by'ukuri, ngira ngo abana bamuvuye mu nda bari abana babiri, yari Scovia na Kefamu, nibo bana bari baraho, abandi bari abuzukuru. Bamasenge bari babiri gusa, nibo bantu bato twanganaga, ariko abandi bari abuzukuru. Araturuhira rero mw'abantu mwe, mu by'ukuri jyewe ku bwanjye ndende n'inshuti yanjye, isi yagiye gusaza ndaga inka, ndenderi aminka, ndenderi inshuti yanjye birenze, maze gushaka nahuye n'ibyo bikomeye, ariko ndende akajyaza akansura akambwira ati mwana wanjye komera, ubushatse nibyo wagombaga gukora kandi ukomere nk'abagabo. Yaranganiriye kenshi, yarasuye mu gihe yaragishoboye, ariko burya mwabantu mukamabwire ni ugutekereza ibyo gutekereza kutabifitiye ubushobozi. Iyo aza kugeramo ubushobozi mba narakoze, ari n'igihe ngendekeza nkavuga ngo wamu ubushobozi nagakoze ibintu biri mu mutima wanjye byose ngabisozayo, nabisoza nabikora, kuko ari ibintu mba ndeba muri abantu, navuga ngo icyanezeze nuko nabateranye nkababwira ibiri ku mutima wanjye, kandi nkabakamagarira abantu, rubanda rwose bakaza bakabareba, nkavuga ibyo biri mu mutima wanjye, ariko ariho bigeraho bikarangira mu gutekereza gusa. Ibi tubitekereza cyane abantu bakiri bato, abantu bavunikiwe, reka ndekeraho gusa. Ariko Imana yo mu ijuru, ikintu nyashima Imana ni ibintu bibiri. Aba babyeyi, ndendere umubyeyi mwiza utabaho, mwiza ufite imico myiza utamenya ko imeze, ariko ikindi nshima Imana n'abandi babyeyi dufite bacu, ni ababyeyi beza. Nta mubyeyi wigeze yimenyera inda ye niyo abyaye ngo arebe ahererana gusa, umwana bana bose bari bamwe. Reka mbivuge wenda namwe mbavugireho. Nta mubyeyi wigeze yikubira inda ye n'umwana we gusa. Baratureze, baradufatafatanya, baratwakuranwa, baraturera, turakura, turashaje, dufite abana bakuru, baratwakuranwa n'abuzukuru barabakura ngo badufashe. Rero jyewe Mana sinzi gusa, ndenderiwe ibyo birarangiye, nta n'ikindi twakongeraho, nta kindi twakongeraho. Niyo wavuga ngo nta kindi twakongeraho, ibyo byarangiye. Ni ukuvuga gusa tukavuga bigasoza, nubwo atabyumva natwe tukavuga nyine, tuvuga ngo tuze ngo tubabwire umuntu utumva, ariko mu by'ukuri iki tutarakora tugomba gukora. Bakuru bava muri iki gihugu bagiye mu bihugu bitandukanye, n'abagiye mu gihugu kimwe batuye mu bice bitandukanye. Ngira ngo Twagahinde na Ndamira na Data n'abandi twatuye mu gice kimwe. Bisangwa rero arashobora aragenda ajya mu mahanga,
twamubonye igihe cya UPC, igihe cy'abayusi, adusanga Toro. Umuntu twari tuzi yari se wankubito niwe wadusuraga, badusanga Toro baranyazwe, baza n'umukeka wabo baradusanga baranyazwe, ari abakene, baranyazwe ibyabo bari babifite. Haza Ndenderi na so n'abakazana ari bagore bankore, bazana abana bajya mu rugo rumwe, niho jye nawe Ndenderi abenshi niho twamboneye. Bajya mu rugo rumwe, bagira igikopo kimwe, bagira isahani imwe, bagira akantu kamwe. Ndenderi akamabwira abanyankore, bajya bavuga umukobwa ijoro risize kwa Tasio tubarahi, ngo ibeshe waragiye iyo bwije ujyahe, kwaba yaje yacyuye. Ibyo mvuga ni ukuri, barabizi. Abo twari hamwe barahadusanze twese, bajya mu rugo rumwe nk'uko mbivuga, bakoresha igikopo kimwe, bakoresha isahani imwe, bakoresha ikiyiko kimwe. Tubona Ndenderi. Ibyo byose mu bukene bwinshi, mu bintu byinshi bitandukanye byo abantu bari bafite bakaza kunyaga ibyabo, Ndenderi tuva icyo gihe kugeza tuva Toro yari ataragira akantu na kamwe. N'abakazana yari ataragira akantu na kamwe ngo wumve habaye ikintu, bari mu nzu imwe, bari mu rugo rumwe. Aho niho twaboneye Ndenderi, turavuga ati uyu muntu ntabwo asanzwe. Umuntu kuba yari afite agakena cyangwa agakeneshwa n'abandi, ariko akitonda neza mu bana be, mu buzukuru, mu bakazana, akarinda yongera gushinga imizi. Kwitonda kwe rero, cyangwa uko yakuze, uko yavutse, Imana iramuhereza koko, arongera arashinga. Abana be barashinga, barongera babaho. Ibyo mvuga barabizi kuko baje bameze, ariko Ndenderi abyifatamo neza, abyifatamo neza, abigendamo neza. Mu ntahekana z'abana bari bafite, mu bakazana benshi mu rugo, kugeza igihe nk'uko mbivuga yashinze, barongera bashinga imizi babaho. Rero mu by'ukuri Gashayija turagushimiye, n'abandi mwese abari i Kigali, ndongera gushimira bene data. Buriya hari imiryango imwe bitagishoboka, rero kubona duteraniye ahangaha na rubanda rukaza rukadusanga, bagasanga njye naje kuwa mbere, ndavuga ibyo byose reka ngende, niba no kuwa gatandatu wenda bimere nk'ukwezi, ndaza nicare tujye hamwe tuganire, tuve indimwe ridashira.